Kandi gucangire, ndigutere mu gasundu utahe waryaga. Ndakurahiye. Bane bare. Bande bagaburire nde? Ushino gabanya, kurahiye. Mwinywera kuma shaho, nta kundi dore. Barigira abasore ngo niyitsanyiga hehe? Ni dukora. Yego rata, inzavumba ziri kubura zikanaburara, bakajya kugaburira imbwakazi zitabyaje ziri kubyarira wese. Ngere kubakama nk'uyu mwanya nkaza nk'umutamika kanya kagakinya kakanungutu. Gitifu. Agiye ibyo atifa ni uw'akagari, ni uw'umurenge, ni uw'akarere. Uracyayoboye. Mbera gitifu jyamo neza, bayirongoza batagiye ahandi se bagiye baba bagiye kurongora ba nyina. Twari twibereye mu kiganiro, nta nubwo twari tuzi ngo ni ibiki. Nta None bamwe birabababaje. Ntanakizambirije. Kandi si byo twatekereje. Ndakurahi ugira ibyo ubabaza ubwo se muraramuriye cyangwa muraramuriye barabariye? Kugira ngo witerere mu bintu bari utatumiwe. buburare, bari buburare. Abana banyu bagiye kurara bariye. None se baraburara? Barara bariye abana banyu. Batarya baraburara. Umusheni ngo byifashe bite se? Bimeze neza. Niterebye cyane, ndabona ariko utuje cyane. Mba niturije kabisa, mba niturije umugoroba ngira ngo numve akayaga ndebe ko bwira. Iyi mihanda se uba uri kuyibona gute? Imihanda yo yabaye mibi cyane, ntabwo ikimeze neza nka mbere. Entertainment ngo abakobwa barimo barabisoresha amacupa kandi abasore ngo duhari. Umuntu rwose ubu hasigaye ari ikibazo gikomeye, ndabona abakobwa basigaye babyikorera kandi natwe twari duhari, ngo se atari ikibazo. Wowe buriya biriya bintu nk'iyo ubibonye ubibona utari gusigira iki mu mutwe wawe? Rero icyo binsigira mba numva ari ikintu kitoroshye cyane, kubera ko ubundi kera aho numva ku basaza ba sogokuru, ibintu mbona bibaho ubu ngubu rwose mbona bitari uko numva bambwira, ntabwo byigeze bibaho. Ubwo rero nkaba ndi kubona iyi si itari kwerekera ahantu heza cyane. Muri make y'isi ubivuze neza mu magambo make iri kwerekera ku ndunduro. Ni ukuvuga ngo iyi si rwose iri mu bihe bya nyuma, ukuntu biri kugaragarira buri umwe wese. None wenda ugereranyije kera hari ukuntu abari bitwaraga n'ubu ngubu, ubundi ubona ari iki kibitera ibintu nka biriya? Ikibitera sinzi ngo wamenya ari ibiki, gusa ikibitera ni iterambere ry'ubu ngubu, niryo mbona ryabaye hejuru cyane, isi ya noneho yabaye mbi cyane. Wowe se wowe ufite umudamu cyangwa uri umusore? Njyewe mfite umudamu n'umwana. N'umwana. Madamu wawe mubanye neza nta kibazo? Umudamu wanjye tubanye neza, tumaranye imyaka 4, ariko mba mbona nta kibazo, niwe wanjye, niwe mbona rwose dukomezanye ubuzima dusunika ngo turebe ko bwacya kabiri. None wenda umukobwa nk'uriya cyangwa se n'abandi bameze nk'abariya wabaha iyihe nama muri rusange? Kuvuga ngo njyewe inama nabaha rero, inama nabaha ni ukureka ibyo twakita byabaye iterambere cyane, hanyuma umuntu agakurikirana imico ya kera y'abatubanjirije, nibwo mbona rwose isi yasubira ku murongo. Naho ndabona iyi si yo y'ubu ngubu ikomeje kugora. Ese buriya byashoboka ra cyane kwa kundi bavuga ngo ni nta myaka 100? Umwe wese nta bitashoboka, ariko noneho uko ibintu biba bimeze, ntabwo umuntu w'ubu ngubu, umwana w'ubu ntabwo wamubwira ngo reka iki, ngo kora iki, ngo abyemere. Ya ni ya mihanda iba itoroshye. Nta mihanda ikomeje kugorana, imwe imeze nabi itameze neza. Imihanda yaranyereye. Imihanda yaranyereye.